abantu mwese mukora betting twabazaniye inkuru nziza nta yindi yuko haje website nziza cyane yitwa oyebet.com. oyebet.com imaze igihe ikorera hano ku butaka bw'u Rwanda, abatangiranye nayo bamaze kuba abaherwe, bamaze gutunga amafaranga menshi bakuye muri betting babikesha oyebet.com. nawe waryoherwa n'ibi byiza, tuheza prediction enye buri munsi ziba zifite kugeza ku kigero cya 99% cyo kuba zatsinda. Kubona izi prediction ni gufata bonus mayo y'ibihumbi 600 ku cyumweru cyangwa se 1015 ku kwezi. Ku bindi bisobanuro twandikira cyangwa duhamagara kuri iyo nimero muriho murabona kuri za screen zanyu. Ekipe ya Rio Sport kimwe n'andi ma ekipe ya hano mu Rwanda ari kwitegura gukina sezo ya 2024-2025 icyiciro cya mbere mu bagabo. Ariho ku isoko ashaka abakinnyi bagiye batandukanye bagomba kuzayafasha aya ma ekipe kuba yakwitwara neza ndetse no guhatana muri rusange ndetse no kuzamura urwego rwa competition ndetse bashobora kuba bakongera esprit competitive muri ayo ma ekipe yabo. Rero muri urugo rugamba cyangwa se muri urugo rugendo, ekipe ya Rio Sport nayo ntiyasigaye, iri kuganiza intwaro ziremereye cyane. Mu kanya gasize twaze tubabwira byinshi bigiye bitandukanye ku bakinnyi Rio Sport iriho kugenda yifuza, gusa buri munsi agenda hatangazwa uruhererekane rw'amakuru agiye atandukanye buri munsi ko update zigezweho buri saha tugenda tuzibatangariza tubabwira ngo bimeze bite. Nyemerera umwanya nk'uyu nguyu dufungurane umuryango ubundi dufata agaseke karimo zimwe mu ngingo zigiye zitandukanye zo muri Murera tuze kuba tuziganiraho. Ariko nanone nta bundi buryo bworoshye cyane bwo kuzajya ubana natwe umunsi ku wundi uretse kureba munsi ya video yawe ugakanda kuri iyo buto ya subscribe ubundi ugakomeza kunogerwa ndetse ukaryoherwa n'ibiganiro tubategurira ndetse tukabagezaho umunsi ku wundi. Nahiyi ni Verite TV. Ariko mbere uko dukomeza mu makuru yacu mu buryo burambuye, mbagezaho abakinnyi babiri by'umwihariko umukinnyi umwe umunyanigeria wanyuze muri iyi ekipe Rio Sport muriho murabona kuri za screen zanyu benshi bakimukubita amaso mwahisemo mumenya. Reka mbanze mbaguye ko turi kumwe na oyebet.com tuhereza prediction enye buri munsi rwose ku isaha ya 5 ziba zabagezeho kujya ubona izi prediction yo kufata bonoma yawe y'ibihumbi 5 oprito y'ibihumbi bigira kuri 6 ku cyumweru, ibihumbi 15 ku kwezi, ubundi ugakomeza kunogerwa n'ibyiza bya oyebet. Ukeneye ibindi ku bindi bisobanuro cyangwa se wagize ikindi kibazo uraduhamagara cyangwa twandikiye kuri nimero yacu ya WhatsApp iyo ngiyo nyine muriho murabona kuri za screen zanyu. Ikindi nanone ubwo urajya muri browser yawe yari yose ukoresha muri telefone yawe wandikemo www.oyebet.com ufate subscription yawe. Reka twinjirane muri Murera. Murera bakunzi ba Rio Sport, icyo nabatangariza umwaka utaha izaba ikomeye ku kigero izaba yaraguzeho abakinnyi. Ntabwo mvuze ngo izaba ari ekipe y'igikomerezwa hano mu Rwanda kuko ntituramenya ngo ama ekipe ari kwibaka ku kihe kigero, ariko izaba iri mu ma ekipe akomeye hano mu Rwanda, izaba ikomeye ku rwego rwayo bigendanye n'abakinnyi, izaba yarahashye ku isoko ry'igura n'igurisha. Ariko bigendanye n'amazina ndiho kugenda numva ayo twatangaje ndetse nayo tutaratangaza bigendanye n'uko amakuru yuzi yataraboneka, ishobora kuzaba ari ekipe ihangana icharenjinga mukeba APR Football Club nkuko byahoze. Nubwo abakunzi ba APR mu ngeri abakunzi ba APR bakomeza kugenda bavuga bati twe turi kwiyubaka, ariko n'abakunzi ba Murera igihe kinini cyari gita bari bamaze igihe kitari gito basa nabitakarije icyizere, batakarije icyizere kipe yabo. Nagira ngo mbabwire ngo muse nabagaruka gatoya mu bihe byabanje, mu bihe byatambutse ubwo Rio Sport yagendaga ikavuga havuga ati Rio Sport yarangiye yasize, bikarangira Rio Sport igize ngutya itunguranye ikazamuka. Ndagira ngo mbabwire ko kuri iyi nshuro siko bigiye kugenda bigendanye n'ubuyobozi buhedinzi ya kipe cyangwa se buyoboye iyi kipe ya Rio Sport, bigendanye n'uburyo bashaka kubakamo iyi kipe, bigendanye n'ubushobozi ariko bakayubaka ari ekipe nziza. Niyo mpamvu yizi za transfer ngiye kugenda nkubwira, ariko ndaza ntabwo twebwe tuje hano ngo dusigirize, nta nubwo tuje hano ngo dushime gusa, ndaza kukubwira nibitagenda muri Murera kugira ngo tugende detail kuri detail.
ariko reka mbanze mbagezeho izi za transfer. Numukinyi w'umunya Nigeria anyoze muri iyi ekipe ya Rio Sport, ndaje mbabwira ibye ariko reka mbanze nkubwire ko kuri uyu wa kabiri hari ku itariki ya 25 z'ukwezi kwa gatandatu ku biro bya Rio Sport Ziniya Kicukiro bivugwa ko ubwo nakuraga iyi nkuru hari ku isaha isa ubwo nayiteguraga ntabwo ari igihe yagereye kuri YouTube channel yacu hari ku isaha isa 9:30 byavugwaga ko ku biro bya Rio Sport rwose hageze abakinyi batari munsi ya babiri bashobora kuba ngo bagera kuri batatu bivugwa ko hageze uwitwa Niyonzima Olivier SF Niyonzima Olivier SF ntabwo aganiye n'ubuyobozi bwa Rio Sport ko yaganiye n'umwe mu bantu bayoboye Rio Sport Niyonzima Olivier SF aproposa Rio Sport miliyoni 15 mu gihe kingana n'imyaka 2 n'umushahara w'108,000 baramubwira ati gendere turaza kubitekerezaho undi mukinyi bivugwa ko yageze ku biro bya Rio Sport zini ya Kicukiro n'uyu mukinyi ngiye kubabwira Burege ya Prince wahoze muri ekipe ya APR Football Club uyu Burege ya Prince ni umusore rwose ukiri muto w'imyaka 20 n'amavuko umusoro hamagwe muri ekipe y'ugurwa n'amavubi nkuru ndetse na ekipe y'ugurwa n'amavubi yabaterengeje imyaka makumyabiri yahikiniye imikino igera kuri ne rwose n'umusoro wakinye imikino ya CAF Champions League igera ku 10 ku myaka mike yafite ku myaka 24 turareba abakinyi nka bamuhagiri ndatekereza ko imikino amaze gukina ya CAF Champions League yonyine 10 ntigerayo uyu musore yakinye imikino ya CAF Confederation Cup igera kurenye kuvuga imikino nyafrika afite mu maguru ni imikino igera kuri 14 muri APR Football Club imikino iri full yakinye adasimbuzwa mu gihe kingana n'imyaka 2 yarayimazemo yakinye imikino 14 ntabwo niriwe njya mu mibare y'imikino yaba yarasimbuye ari imikino yakinye iri full rwose ni imikino igera kuri 14 yakinye imikino nyinshi ariko nyine iri full abanzamo ni imikino zigera kuri 14 Burege ya Prince rero wakwibaza ngo bimeze bite muri imikino nyafrika se yitwaye te yitwaye neza imibare iramuvugira n'umukinyi wa metero 1 na santimetero 84 uyu mukinyi uravuga ko rero kuri uyu wa kabiri nawe yageze zini ya Kicukiro ku biro bya Rio Sport aganira n'ubuyobozi bwa Rio Sport barebera hamwe uburyo yaza muri iyi ekipe bigenanye n'amafaranga ya proposejwe byo byakomeje kugirwa ibanga suruse yanjye ntabwo yigeze imbwira ngo bimeze gute ni ngutyo bimeze Burege ya Prince ari mu biganiro na Rio Sport nta gihindutse mushobora kumubona rwose yimanukiye muri Rio Sport undi mukinyi nage ntashobora kugenda ntavuze ni Faustin Usengimana uyu ni proposal ya Muhire Kevin kimwe na Niyonzima Olivier SF aho bose ni proposal ya Muhire Kevin yabwiye ubuyobozi bwa Rio Sport ati gihe abangaba twaba tubafite ibintu byagenda neza rwose ati twakina twakora challenge amakipe twayamara twahatana ku rwego rwo hejuru so dore undi mukinyi Rio Sport yahise yifuza nanone n'umunya Nigeria ukina mu kibuga hagati Rafael Osarue Olise uyu mukinyi muramuzi cyane yitwa Rafael Osarue Olise mumuzi ava muri ekipe ya Bugesera Football Club aza muri Rio Sport nibwo uyu mukinyi yaje muri Murera
akinamo sezon 2022 kugeza 2023 aho sezon 2023 2024 yarari muri ekipe ya AS do Kigali. Uyu musore ubwo yavaga muri Bugesera Football Club aza muri Rayon Sports yari afite ibihe byiza ndetse wabonaga ko ari umusore uhamya umupira. Icyaje kumukuba mu nkoko rageze muri Rayon Sports yahuye n'imvune za hato na hato, Rayon Sports iramurwaza. Uyu rero uyu munya Nigeria wakiniye Bugesera Rayon Sports aza kwisohoka mu ngubu yari muri AS do Kigali. Kuri iyi nshuro rero ekipe ya Rayon Sports yongeye kumwifuza ku rwego rwo hejuru. Uyu nguyu nawe vuba hangaha muraza kumenya ibye na Rayon Sports, ese ibiganiro byaje kugenda bite nyuma yuko hari imikino y'agaciro tournament, nyuma yuko Rafael Osarue asindi igitego ekipe yo kugenda akinira yarangiza akajya guserebura asa nuwereka uwezu Jean Fidel ati ntabwo mbona. Nyina kura cya kimenyetso ugenda utunga ku maso nyine utunga ku maso nyine usa nuwereka umuntu ati wambonye cyo nicyo yagiye yaraserebuye ajya aho Jean Fidel yari yicaye nyine ari mu kibuga asa nk'uwatunga amaso arangije kuri icyo kimenyetso. Rero Rafael Osarue nyuma y'ibyo byose ariko na mbere ngo Rosprosa nkaho yari yagize agatekerezo kuri umukinnyi kuko igihe amaze muri Sudo Kigali yagiye yifasha mu bihe bigiye bitandukanye. Rero kuri iyo nshuro Rayon Sports yatekereje kuri Rafael Osarue niyo makuru aturuka indani. So ayo niyo makuru twari tubafitiye, mukomeze mugire ibihe byiza, turabashimiye cyane.